ikiganiro The Coach RB and Mike Show aho tuganira kuri business mu ngingo zitandukanye. Allo, ndakumva? Amazina nsisenga none. Ndakumva neza, karibu. Nifuza kubaza umuntu ashaka gushora imari mu mitungo itimukanwa. Yes. Okay. Ushaka gushyira amafaranga muri real estate, ikibazo cyane ikihe? Hello. Banza gize icyo kubijyanye na telefone, yabaza kubijyanye na real estate. Kugira ngo tubyoroshye, niba ugiye gushyira amafaranga muri real estate cyangwa se mu mazu, icyambere nuko twabivuzeho ubushize kwa gatandatu. Icyambere no kubanza kuva mu myenda please, kubera ko imyenda izakugabanyiriza amahirwe yo gutera imbere, ndetse niba myinshi amahirwe yavanaho burundu urara udasinziri. So icyambere no kuva mu myenda. Icya kabiri no kugira emergency fund, ni ukuvuga ngo ayo tuvuga emergency fund hagati y'amezi 3 n'amezi 6 y'umushahara ya depense ukora ko kwezi. Niba mu rugo depense z'ukwezi ari 200,000, wagombye gushyira ku ruhande n'ibiri 600, hagati ya 600 na 1,200,000. Kubera iki? Kubera ko ejo utakaje akazi cyangwa akagira urwara hagatuma impamvu ituma udakora. Ni byiza ko ufite amafaranga azakugoboka. Nayo twakita ingoboka ni nka assurance, emergency fund. Rero wamara gukora ibyo ngibyo ugashaka nyine down payment cyangwa se ingwa ayo bagusaba gushyira ari 25 bagusaba gushyira hasi kugira ngo ubone inzu, right? Icyo rero tugira inama abantu ni kintu ko ugomba kugura muri location nziza. Niba ugiye kugura ugomba guhitamo ibintu bibiri. Twabivuzeho gushize abakurikiye wenda mwazareba ku kiganiro twakoze kwa gatandatu, kiri kuri Facebook ndetse turibuze kurikira no kuri website. Icyo ugomba kureba ni location. Ahantu ugiye kugura ino nzu hari hafi ya kaburimbo cyangwa y'umuhanda, hari hafi y'amasoko, hari hafi y'amashuri. Icyo gihe iyo nzu guzangaho nuko usubiye inyuma gatoya, hari uburyo bubiri. Ushaka kugura inzu uvuga uti ngi nashaka kuyikodesha kugira ngo ibyaze umusaruro, cyangwa uti nashaka kugura inzu ngiye guturamo mu myaka 5 nzongera nyigurisha kuko yazamuye agaciro. Okay, so niba utugiye kugura rero iyo nzaturamo ariko yazamo agaciro nkayigurisha mu myaka 5, ugera ku iyo nzira hafi y'isoko cyangwa se hafi y'umuhanda cyangwa se hafi y'amashuri, ibintu bikurura abantu, donc iri ahantu heza hohereza abantu. Ndetse niba ari gukodesha nabwo byaba byiza bikoze gutyo kugira ngo igihe cyo kugura kigera bizakorohere. Icya kabiri ni uko iyo nzu yawe itagomba kuba ihenze kurusha izindi muri quartier urimo, igomba kuba iri hagati n'ibiro mu biciro.